banyacyubahiro b'inzego nkuru z'igihugu cyacu muri hano abaminisitiri bamaze kurahira imbere yacu n'abandi bayobozi bose bari hano ari abakorera muri iyi nteko nagira ngo mvuge ko nishimye kuba twongeye kugira undi mwanya nk'uyu twakira abayobozi ku rundi rwego noneho rujyanye ni inteko y'abaminisitiri bakorera kuri urwo rwego igihugu cyacu mu buryo butandukanye ndagira ngo ndi bugire icyo navuga kandi najyaho inama ku bayobozi hari abasanzwe bari basanzwe muri kabinet basubiyemo n'abashya bayigiyemo ngira ngo nibutse ikintu kimwe gusa ku ntangiriro ariko hari ibindi ndi bwibutse gukorera ku rwego nk'uru ni inshingano rufite urwego rw'abaminisitiri ndetse n'izindi nzego rimwe na rimwe biba byabaye abatagarutse mu kabineti ntabwo ari ukwirukanwa iyo ari ukwirukanwa nabyo birakora kwara umuntu yirukana baba bakoze amakosa bigatuma birukanwa nabyita guhindurirwa imirimo abatagarutse mu kabineti ubwo bahinduriwe imirimo ntabwo ari ukwirukanwa ubu igihe cyabo nikigera iyo mirimo izagaragara ariko nagira ngo nshingire aho mbagira inama kugira ngo muri iyi manda nshya tugiyemo cyangwa abashya bagiye muri kabineti cyangwa n'abayobozi bahandi bo mu zindi nzego iteka iyi mpinduka nk'iyi ibaye ni ukuvuga ngo manda imwe tugiye mu yindi narabivuze ubushizeho buhoro muri iyi nteko nanone twakira abadepite ntabwo ari switch off switch on business as usual ntabwo ari byo nicyo uko mbyumva ni ukuvuga ngo hari ibyo twakoze ubushize byagenze neza hari ibitaragenze neza byose tubishyira hamwe ukabisuzuma ukavuga ngo noneho ubu tugiye gukora iki dute ku buryo twarushaho gukora neza nicyo bivuze biramutse atari icyo bivuze kuri mwe numva hari ikibazo
nibyo wakoze neza ubushize birashaka ngo ugaruke wongere ukore neza kurusha bitarakozwe neza no kubikosora tugakomeza inama shingiro rero nabagira ni no kwisuzuma ubu bwawe udategereje ibyo zumva mu mbuga mpuzaruhame cyangwa ahandi iyo wakuvuga bakunenga cyangwa iyo wakuvuga bagushima ni byiza kubyumva ariko ni na byiza kubisuzumira mu kwisuzuma ubu bwawe utagumye guturuka hanze waruza kukubwira ngo ariko turabona umeze urya cyangwa turabona umeze urya ibyo bizaza bizaba cyangwa abantu bazakuvuga gusuka bisoma mu nyandiko bakuvuga uko kavuga umuntu bakavuga na kabineti yose cyangwa urundi rwego rurimo abayobozi Jujira wa mwanya wowe ubwawe wibwiza ukuri ukisuzuma kandi wakwisuzuma uri wenyine nta bidaturutse hanze ukibeshya ubwo hari ikibazo kikurimo nyine ushoboye kwicara ukibeshya ubwo ngo hari ikibazo kurimo kwiye gusuzuma nacyo ndetse mbisubiyemo kenshi reka n'ubu mbisubiremo turasenga igitondo wenda tubyutse cyangwa nimugoroba tugiye kuruhuka tugiye kuryama amasengesho cyangwa se niba utanasenga wenda mwabyibuka ariko utabyibutse wakwibuka n'ikindi icya mbere iyo mana usenga ndetse akenshi murayigondoza kuko muyisaba ibyo yabahaye mufite ahubwo mudakoresha ibyo nabyita kugondoza muragondoza muraruhanya umuntu yaba yaraguhaye ibyo ukeneye ibyo ukoresha ibyangombwa ugasubira inyuma ukajya kongera kubisaba gute cyangwa niba ari ugushima we washimira ibyo wabonye ibyo ufite buri munsi utabikoresha ubushimira ibyiki ubushimira ibyiki cyo bitwibutsa rero no kwisuzuma no gukoresha ibiri muri twe dufite kugira ngo wuzuze izi nshingano mumaze kurahirira kandi ni inshingano zo gukorera u Rwanda abaturarwanda abanyarwanda ndetse nawe urimo usibye ko navuga ko udakwiye kwiheraho iyo ukorera abandi abanyarwanda nubwo urimo ntabwo ari we wiheraho ariko nta nubwo ukwiye kwiyibagirwa kwibagirwa mvuga no gukora gusa mvuga ngo urakorera abandi utabonamo ko ibyo bakorera nawe ubifitemo inyungu ntabwo ari ukuvuga ngo ibyo yagukoresha ibyo yaguheraho ukorera abo ushinzwe ngo urabanza ukabigira ibyawe
ntabwo ari byo mvuga rero kuri ziriya mbuga navugaga mujye muzikurikirana mu bisome muri by'abantu babavuga cyangwa batuvuga twese baratuvuga bamwe mu bavuga icyo bafasha nuko icy'ubuzima bwabo babufitiye icyo gukoresha ubwo buzima bahisemo kera ntabwo cyahindurwa n'ibyo abantu bakuvuga ahubwo wakoresha ibyo bakuvuga noneho ukisuzuma ukareba koko niba ukiri muri ya nzira y'ibyo uhagarariye mu buzima bwawe ushaka kugeraho cyangwa se ushaka kugezaho abandi aribo muri izi nzego muba muyoboye naho usomye ibintu bakuvuga ndetse bakagutuka ugakangarana ukabebera akazi kakunaniye buriya akazi kakunaniye hangana n'ibyo ikirimo kitari cyo ugikosore wihereyeho cyangwa se ikiri cyo ikiri cyo bakuvuga iyo wibwira ntiwibeshye umenye icyo ari cyo ukagikosora ikitari cyo niba bakubeshyera gishyira iruhande ukomeze inzira yawe y'inshingano ufite ubihe umwanya ariko ntibiguteshe umwanya rero ibihe bishize byo twakoranye imirimo itandukanye hari byinshi byiza byagezweho nta gushidikanya ariko ibintu ukora ibintu byiza niba igihugu kigera ku bintu byiza niba abayobozi bakorera igihugu bagera ku bintu byiza ntabwo ari igihe cyo kwirara ntabwo ari igihe cyo gutwarwa n'ibyishimo guheraho ndetse haba ikibazo cy'uko ibyo abantu bashimaga bishobora gusubira inyuma kuko ntabwo wari ukibihanze amaso ntabwo wari ukibikurikirana we wishimye urangije ugera mu bindi ntabona ukubaka ndetse tukibaza ngo nubwo twageze kuri byinshi ariko ntitunashobora kuba twarageze kuri byinshi kurushaho njye mbibwira abo dukorana muri cabinet muri rusange igihugu kikaba cyageze kuri byinshi umuvuduko w'ubukungu ukaba ndetse uri mu ya mbere utari no mu karere ahubwo ku isi ubwira 8% 9% ni byiza birashimishije koko ariko se abantu basuzuma ubundi icyo utegereje ku 8% abandi batabona cyo ku 9% abandi batabona n'iki iyo umaze kukimenya ntabwo ugarukiraho uravuga ngo ariko ahubwo sinagera no ku 10 kuki ntahagera ko nageze kuri ibi bidasanzwe abantu bavuga ko nasuzumye uko nakoze ibyangejeje aha
kucyo wahera ku munani cyangwa icyenda ntushaka icumi kucyo utashaka icumi niko u Rwanda rukwiriye kuba rukora nta kwirara hari ibintu bibananira cyangwa bitunanira nishyiremo bitari ngombwa ari ibintu byoroshye kandi ari ibintu tuzi bifite akamaro icya mbere muri iyi mirimo dukorera igihugu twese ntabwo igihugu cyatera imbere gishingiye ku muntu umwe gusa ntibibaho umwe wakoze neza cyane witanze kuri buri byose ntibihagije ubumwe ntaho yatugeza cyangwa ntaho yatugeza hashimishije kuko ntawe ukora wenyine ntawe ubaho wenyine ariko inzego zigomba gukorana ariko iyo mvuze inzego ndavuga abantu abantu bagomba gukorana inzego zigomba gukorana niko igihugu inzego zacyo zuzuzanya zigateza igihugu imbere ntabwo wabica iruhande na busa ariko icyo kintu gihora kigaruka ukabaza kanaka byagenze gute ati nagize ngo ugize ngo ikinyarwanda nagize ngo bivuze iki noneho byagera mu mikorere wagize ngo iki kugira ngo ni iki wakoze ikintu cyangwa ntiwagikoze period nibyo kugira ngo ni iki nkuvuga ngo nagize ngo undi yabikoze kuki wagize ngo undi yabikoze kuki atari we wabikoze cyangwa kuki atari we wamwibukije tutamubajije kuki mutuzuzanyije kubera iki ibindi ugasanga ibyangombwa byose birahari ariko bikabura ubikoresha kugira ngo bigere ku ntego twavuze dushaka kugeraho cyagomba gutwara icyumweru ugategereza ku kwezi gushira ntabwo utegereje ikintu mu bikoresho wagomba gukoresha wagiye mu bindi gusa warangaye ejo ndetse bakubaza ati tugiye kubikora tugiye mu gitondo turabikora ntabwo ari cyo mbaza mu gitondo wenda urabikora ariko icyo mbaza ukwezi gushize kose kwari wari utegereje iki kandi ibyo ugiye gukoresha nta gishya cyashakwaga nta gishya cyabonetse wari ubifite ujya gutegereza ukwezi ugomba kubikora mu cyumweru kubera iki kandi gisabwa mvuga kumva ko abantu ntabwo twakora ibitangaza ntabwo turi ibitangaza ntabwo twakora ibidashoboka ibyo mvuga ibyo dusaba ni ibishoboka ntabwo mbaza umuntu uwo ari wese gukora ibidashoboka bidashoboka ntibishoboka cyangwa ibidashobotse ubu ubishakira uburyo ukabikoresha ukabikora ejo cyangwa ejo bundi ugashakisha uburyo budahari igihe wabonye ugakora ibyo wagomba gukora ibi mvuga na rimwe mvuga ibintu bidashoboka ntakumva ko abayobozi bazakora ibitangaza ntabwo ari byo nta gukora ibitangaza dukoresha ibishoboka ku bantu ariko iryo funga ry'ibintu ntihagire ikintu
nta mpamvu ibintu bibahagarara ni iki na niba ikibazo cya politiki ibikorwa ari policies ziba zihari inyinshi umurongo ukurikizwa ubuhari ariko niba utanahari niba muri uwo murongo hari ikibuzemo nacyo tugomba kugishyiraho ariko iyo hari umurongo kuki tutawukurikiza ngo dukore ibyo tugomba gukora duhera mu biki tuburira mu biki reka mbivugira aha ngaha mbibwira ubundi nayo kubihererana muri cabinet nka kaba rimwe mbwira gusa ndabivuga hari n'inteko hari n'abahagarariye ibihugu byabo hano hari na ngo babyumve kuko nabo muri bo hari abatubwira batari ku tubatezeho ibi kandi twabahaye ibyangombwa ariko ntabwo tubona ariko twirirwa turira amikoro igihugu kikaduha amafaranga cyangwa izindi nzego duhuriyeho z'amahanga zikaduha amikoro ukazajya kumva nyuma y'amezi atandatu nyuma y'umwaka umuntu arakubwira ati ariko twabahaye ibi kandi mwatubwiraga gukora ibyo mushaka byaheze ko nta kibona tuvamo ndetse twashakaga kubongera n'andi mikoro urumva ukuntu ibyo ni u Rwanda koko rwakora rutyo koko rwakora dutyo turashaka amikoro turayabonye dufite umurongo dufite gukenera ibyo tugomba gukora ariko ntibikorwe n'ayo mafaranga ntakoreshwa ariko ejo tukazarira ngo twabuze amikoro bose murumva mukoreye ariko kubareba hano mwice ko muri abantu muri bakuru bihagije muri bato mufite hamwe ko bipfira he ni tuzabavuze wakora iki tuba twari mu yihe kanisa kujya kubahanaguraho hari ba bandi bakora ibitangaza ba icyo nacyo nagishyira mu byaha kugira ngo baguhaneguriho ibyaha must do something about it. Ntabwo twahera aha ngaha ntibishoboka ubundi mbivuze muri rusange byasa nk'ibitumvikana ariko ubu ndavuga ibintu ufite ibyangombwa byose ufite amakipe mukorana nayo akwiye kuba anazi n'ibyo akwiye kubakora ariko hagira ibikorwa ibi mvuga ntabwo ari impuha n'ibyo twirirwamo ibyo twirirwamo ariko hari n'ubundi buryo rero nahoze mvuga abahindurirwa imirimo abirukanwa abagaruka mu mirimo runaka ariko burya hari n'ikindi mwaba intwari muri mwe abagore n'abagabo hakagera rimwe uvuga ati bagiye kugushyira ku murimo kandi utarabizi uyu murimo simushaka cyangwa simushoboye nimundeke jyewe nigere mu bindi uba uri intwari cyangwa se wabigiyemo wabyemeye waje warahiye nk'uko
nibigera hagati ukabona eh ntubishaka baragukoresha ibyo udashaka gukora cyangwa ibyo utumva cyangwa warabyumvaga ari kugeza uhindura umutwe wawe urahinduka urabuga utari kubabiza ibintu byo sinkibishaka gukorera igihugu cyangwa gukora nabwo mu kinyarwanda ibyo babita kuba umugabo ariko nge mu kinyarwanda gishya cyangwa aho tugeze n'abagore bakwiye kuba bavugwamo niyo mpamvu uvuga waba umugore waba umugabo utaba intwari ukaza ngo uvuge uti ukaba umugabo ntabwo nshaka guhindura imiterere y'abantu ariko ndakoresha ikinyarwanda kuba umugabo ni uguhagarara ku ijambo ni uguhagarara ku myemerere wavuze uti ntabwo mbishoboye sinkibishaka cyangwa ndarushye cyangwa nayo ni muri icyo gihe ariko wajya mu kintu kigakwama kigahagarara ugakomeza kubera iki mugomba rero kugira ubushake bwo gukora bwo kugera ku bintu bivuba tukaba twakwihutisha ibishoboka bishoboka n'ibidashoboka ntibivange ngo byose bihagarareho kugira igikorwa ntabwo ari byo kubutisha ibintu utabyangije kandi birashoboka niko bikwiye kuba bigenda cyangwa se umuntu akaba yagira uruhande ndetse bimuturutseho we bantu baguhaye icyizere niba utumva utagikeneye cyangwa udashoboye ibijyana nacyo urabivuga muri ibyo byose rero ariko munamenye no kwireberera kwireberera ni ukuvuga mu buzima mukwiye kugira ubuzima bwiza nabwo mubwibeshyaho se ubuzima bwiza kurya neza gukora exercises kunywa resi kwifata neza bikaba wowe bikaba umuryango wawe bikaba iyo bigenze neza rwose n'igihugu nuko kimera bikigendekera neza n'ibi byo guhora tuvuga ariko kukitagize utya kuki byagenze gutya kuko nabyo byagabanuka kuko dushobora kuba dusunika ikitagenda kubera kandi mukabihisha mubivuge ariko kubanza kugororoka bihera mu mutwe abanza ukabitekereza bikakujya mu mutwe ko bifite akamaro hanyuma no muri za nama mujyamo bimwe ahantu bitinda ntavuze ni henshi ariko ashoboye kuvuga bike gusa inama muhoramo nayo biba icyo zikemura munsi njyewe niyo nshaka abantu bakambwira ngo bari mu nama nashaka undi bari mu nama nkaba ndetse mu gitondo nakongera ku mugoroba ngo bari mu nama iyindi ni ya yindi yakomeje mukora ryari mukora ibyo mugira mu nama mubikora ryari reka nongere mbagire inama nanone niba wumva ko inama ari ngombwa banza ubitekereze niba ari ngombwa niba usanze ari ngombwa
wishyire mu mutwe ko ibintu ubikurikiranye utya kandi iyo nama iri butware ibari minota 30 ubigene uti ntabwo iri burenze ari wowe ubibwira cyangwa uti ntirenze isaha kandi ntwaye umwe niki ndashaka miki abaje mu nama bose ndabavanamo ibitekerezo byabo cyangwa iki biduhe gufata umwanzuro birangire naye inama ukora mugahera mu gitondo ubwo ibya mbere gabishirira muri protocol birabanza niba yatangiraga saa 3 uwagombaga kuyobora saa 3 aga telefone abantu bose ariko bahageze ati kanaka ntaraza kanaka ntaraza ugategereza kandi utaraza nawe yarari mu yindi nk'iyo nayo ikora ityo hanyuma bose bahagera rero hakabanza kubaho ibindi bintu asanseri yabatwaraga bakabanza bakayifunga ntihagira umuntu unyuramo kubera ko itegereje bose ntaraza noneho n'abandi bakererewe bakabura uko bazamuka bakabanza bagategereza bose bafunze asanseri ntabwo itwara bose itwara abantu bose bayikeneye bayijyamo ntabwo yifunga ngo itegereje umuntu umwe ntabwo ari ya bose asanseri niyo kwihutisha abantu hanyuma bahagera mu nama hakabanza indi mihango abantu bose bagahaguruka bakabanza sinzi ibikurikiraho ariko iyo mico itashira ivahe turuka he ahantu hose ugasanga handitse VVIP VVIP ni iki habayeho none muzashakira izina ry'abihutisha ibintu aba aribo twandika naho abihutisha ibintu tubagire asenseri yabo asenseri yabo batwara cyangwa aho banyura aho bajya kugira ngo naho ibindi ni akoze ibintu ababikorera za briefcase ababikorera za handbags bya bintu navugaga byo kwita ku mibiri yanyu byabafasha yanagushoboza kwikorera briefcase yawe cyangwa handbag yawe abantu ntibakwikorera ibyawe no kugira ba advisors ba assistants ariko mudakoresha kundi ukwiye kuba ufite assistant ukwiye kuba ufite advisor ukugira inama muganira ariko ntuzamushyirireho kubera ko ari convenient for many reasons kumushyiriraho ko akunganira mu kazi mu bitekerezo no mu bikorwa reka ibindi mbibagenere turi hamwe twenyine kambagirira akabanga ibindi tuzabijyamo twiherereye ariko ibyangombwa nashaka kuvuga ngira ngo niba muri abumva mwabyumvise kandi hari byinshi dushobora kugeraho ibintu bimwe byoroshye tubikoze uko biteye ntitubikomeze ntitubiremereze natwe ubwacu turimo mbifurije imirimo myiza rero mwese ariko nifuriza n'igihugu cyacu aya mahirwe
ahera kuri ibyo muzakigezaho urakoze murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika ku mpanuro mutugiriye kandi tubizeza ko twazumvise gahunda y'uyu munsi irasozwa n'ifoto y'urwibutso protocole irabidufashamo murakoze mugire igicamunsi cyiza abari badukurikiye kuri televiziyo Rwanda umuhango wo kwakira indahiro yabagize guverinoma